Kuko iyo uba ufite wari kuyahuka bati ndishyura. None se ubugabo, none se ubansohokanye umugabo kugira ngo nze nyishyurire? Cyane, twakabaye dufatanya, ukumva, tugafatanya buri kimwe, kuko nuse iyo turi mu buriri, mu gikorwa, ntuba uri kumbwira ngo nyaza? None se niba mba ndi kubikubwira? Nuse wowe ntabwo bigushimisha? Nyine none se wowe iyo undi hejuru ntabwo uba wishimye? Ariko nawe uba wishimye. Se buriya buryo ntabwo uba uri kubyumva? Oya, kereka ari wowe undi hejuru nibwo byaryohera. Noneho bivuze ngo nzahinduka umugabo injye nkujya hejuru? Oya da, biriya Wowe uba uri kubara amabati. Biriya byita kunyonga, nanjye nkabara amabati. Ntari nzanyonga. Ko wihangane tuvuge imvugo nyine tutari nyandagazi. Nyandagazi bishatse kuvuga iki? Imvugo nyine abantu bashobora kumva ntibumve ko turi kugira Muri kugira ntibumve ko turi gukabya. Njya mbabwira ngo ibi bintu ntabwo ari iby'abantu. Bagisitasita mugahakana. Ati rero ibi bintu iyo wiyemeje kubikora uba ufite amafaranga. Niyo byo kujya muza mukazana ibishyimbo na voka kuri kamera ngo muri gukora content zo kurya, ntabwo nzahana ibyo bintu biba biva rwose. Si nziza cyane. Karabuze sha, karabuze urye sha. Kikirya ntabwo mbizi. Byahoze nta n'ibishyimbo. Ni gutya uru rwose ni igiti. Ntabwo mushaka kuza ngo dusangire se? Uri guhuruza se? Hariya umutungo ari bunini. Utwo Shu, wakoze kunsohokana, ibiryo biraryoshye. Nubona n'undi ugusohokana, ndabizi uri bugende, abakobwa b'ubu niko tubatunze. Subizi se kuri isi ni amafaranga. Nta mafaranga nta cyabaye. Ko numva umuntu umwe mwabutaye, buriya bizagenda bite? Ntabwo twabutaye, ahubwo twataye umutima. N'umuco. Mwese iyo nta muco nta n'umutima ufite, ubwo uba wumva ufite ubumuntu. Uba ufite umubiri. Ni kumva. Ukagukoresha. Ukagukore, oya, nawe wawukoresha ariko bigakunda. Use ko wanguriye ibiryo, nta nubwo ngurira n'akabyeri ngo ninywere? Ma ya byeri yanjye sha. Zana ya byeri hano. Uko igute nakwishyura, gute nakwishyura fagitire y'ibintu byose? None se si cyo bita ubugabo? Oya. Mbese bakize ubugore. Musigaye mwaratubanye abagabo, twarabibonye. Umuntu ukoresha umubiri zo guha mutatu urusha umugabo ni Nose reka nkubaze, utekereza ko amafaranga ari iki? Amafaranga ni amabyi ya Satani. Waba amafaranga ni byose. Nose waba udafite amafaranga, uba wasohokanye cyangwa uba waneretse nkakwemera? Ntabwo nari kwemera kurya, ntabwo nari kwemera ko unsohokana. Niba ari uko wangiriye impuhwe. Ntabwo nakugiriye impuhwe, ahubwo nakubonye nyakubonamo, niyo mpamvu nemeye ko unsohokana. Ugakona ko ndakumvise, niyo mpamvu nawe uri bugerageze kwigurira icyo kunywa. Oya, cyo kunywa se ndakigurira? Cyane. Nose ubwo ngubwo naba ndi mu kahe kazi? Unitegere gutaha. Nanjye ntabwo nkuha ku bintu, ipfa kuba ndi bube nariye. Gushaka gutaha imyenda yawe nanyujijemo umukasi. Oya, ntabwo imyenda ye uri buyikate, kubera ko wanguriye ibiryo, wanga kungurira icyo kunywa, nanjye ntabwo nkwiye ibintu. Hano haba amazi, nzanira ikirahure cy'amazi. Ikirahure cy'amazi, ibintu. Ibyo bintu byawe. Ibyo bintu se barabirabira? Oya. Urariye? Nka kuba nariye, ndaba mfite imbaraga, kandi mu rugo mfite umukasi, humura. Reba umugabo ugura Mützig. Ntabwo ndi bukwinginge ngume. Akagurira umuntu umwe. Twaje kumenya ko mucuruza imibiri, kandi natwe tuba tubashimisha. Urumva? Ducuruza imibiri? Urumva, hari ibintu bibaho, sibyo? Namwe mucuruza iki? Amafaranga? Oya, ducuruza amafaranga se turi beneri? Oya. Ahubwo umva ikintu gihari. Ntabwo twabakunda nta mafaranga mufite. Rero umva ikintu gihari. Rero wenda kubera ko ndabangukiwe, twakuvuga ngo byakunize, uri bugerageze nawe wiyaranje. Abagabo b'iki gihe, reba yiguriye Mützig, angurira amazi. Oya, none ko twamaze kumenya ko mutadukunda? Nase ubundi ari cyiza cyane, nose Ese reka nkubaze, kumva umukobwa ari kuvuga ngo umuhungu ngo yanze kungurira ibingibi, ngo ni imbwa, kandi ibyo nanze kukugurira. Ni imbwa. Nawe ntiwabyibonera. Nyine none se? Ubwo wowe uri iki? Wowe, ndi imbwakazi. Urakoze. Ariko Oya, nta ariko, ibyo birahagije. Byawanjye, ndetse kankubaze, iyo uguze Mützig, sibyo, ukanzanira amazi noneho yo muri robine, ndi kurya ubugari nawe uri kurya ubugari. Ni uko nabonye ariyo ufitiye ubushobozi, kuko n'amazi agurwa nyine nta bushobozi bwayo nabonye ufite, kuko iyo uba ufite wari kuyaguka bati ndiyishyura. None se ubugabo, none se ubansohokanye umugabo kugira ngo nze nyishyurire? Cyane, ntitwakabaye dufatanya, ukumva tugafatanya buri kimwe, kuko nuse iyo turi mu buriri mu gikorwa, ntuba uri kumbwira ngo nyaza? Nose niba mba ndi kubikubwira. Nuse wowe ntabwo bigushimisha? Nyine nose wowe iyo undi hejuru ntabwo uba wishimye? Ariko nawe uba wishimye. Se buriya buryo ntabwo uba uri kubyumva? Oya, kereka ari wowe undi hejuru nibwo byaryohera. Noneho bivuze ngo nzahinduka umugabo injye nkujya hejuru? Oya da, Wowe uba uri kubara amabati. Biriya byita kunyonga, nanjye nkabara amabati. Ntari nzanyonga. Ko wihangane tuvuge imvugo nyine tutari nyandagazi. Nyandagazi bishatse kuvuga iki? Imvugo nyine abantu bashobora kumva ntibumve ko turi kugira Muri kugira ntibumve ko turi gukabya. Ni byose. Ninywera amazi. Gotomera amazi, kuko ibintu byo kuza tukiva ubundi nundi ko ari uko umuco wacitse, ubundi hari umugore unywa inzoga. Nose hari umugore unywa inzoga nyine? None se nyine ko ari Uretse njyewe. ko ari byo bintu mba nkubaza. Njye se ndi umugore? Njyewe ndi umugore unywa inzoga. Uri umugore unywa inzoga, ubwo uri kazizi. Oya, ndi mukakazizi. Urakoze. Murakoze. Ubwo kazizi yaba ari nde? Wowe kazizi se? Murekere gatwere. Reka nkubwire rero, urahaze? Oya, gerageza. Kuki ubwo mu kanya uraza kongera umbwire ngo urashonje? Banza urye. Nawe n'amazi aze kubona. Utantume ibindi twageze mu cyumba. Biryo ubihamangire, ubisunikishe amazi, wumve ko umeze neza cyane. Reka buriya, reka nkwereke. Uzi ko umugore kunywa inzoga k'umugore bituma asaza vuba, akanasaza yunamye? Hanyuma kunywa amazi k'umugore? Kunywa amazi k'umugore se ni ukugira nyine, ni ugushira icyaka. Ahubwo kunywa amazi k'umugabo ni ukuvoma, ukavomesha itiyo, ukayicomeka mu ntuza, mu isoko, abantu bakajya bavoma. None se? Wihangane ariko tutaza kuvuga ibintu binini, sibyo? Numva bino bintu biba bizarebwa n'abantu benshi batandukanye b'ababyeyi bari kumwe n'abana, bitazaba ibintu binini cyane tukavuga ibintu Hagati gusa. aho umuntu wakiriye hano azana amazi, twasoje. Nese uba urumva uhaze kandi? Genda haza. Allo. Abateshamutwe.